bakatugira intara ya Congo ngo twakomekwa kuri kimwe no gutangira kwigiringa hakiri kare ariko hari ikibazo nibaza seriously ubwo se dutangiye no nk'umuntu muzima ariko ikigaragara nuko aba bantu barimo baramena amabanga yabo igihe kirekire harya ni nka kwa kuri Putin yafashe za Crimea nka kuri Crimea yafashwe ariko yo yariye ahubwo twebwe nitwe nuko bivuga buryo ukanze ntabwo nshaka izo hypothèse nk'iz'abakongomani barimo ariko tugiye mu kuri mu gitekerezo cyawe please ariko cy'ukuri kwanjye gishingiye ku kuri kwawe njye neka kwikubwira ndakwamaganye nta nubwo ushaka nicyo nabivuga ndabizi byawe ibintu byo kunigana abantu ijambo ndakunize ibyo nibyo kongi duziza ndakunize noneho ngewe nibyo turi kuzira mutabaruka ndakunize ibyo bitekerezo byawe ntabyo nshaka se kubera iki ntabwo bitanga amahoro amahoro se urashaka gutekereza nk'uyu abaratini baravuga ngo ushaka amahoro ategura intambara ngaho genda wiryamira ubure make Kongo ibyo irimo iri mu kuri irimo irashaka amahoro none se n'abatubwira ko bashaka kudufata tugende twiryamire twiyoroze turya inkoko ni ikibazo gikomeye cyane ariko mbona intambara yo muri Ukraine ishobora kuba yigisha abantu benshi gukoresha imbuga nkoranyambaga mu kudramatisa ibintu no kugerageza kuyobya abantu kuko kugeza uno munsi when you see uburyo social media cyane cyane muri Congo imbuga nkoranyambaga bo baranavuga bati Kagame twamufashe izo retorike z'agasuzuguro bene ako bishobora gutuma ikibazo gikomera kurushaho icyo nasaba ngiki rero ntekereza yuko biranagoye ko minisitiri ububanyi n'amahanga bwa Congo bushobora iki kibazo kugiha umurongo kuko urebye uburyo babifatamo hamutegetse mikoro uburyo umuhe n'ijwi mu matwi uburyo bari mu kubifatamo biragaragaza yuko inzira ya diplomasi irasa nk'aho igoranye itari kwiye kugorana akabazo k'amatsiko ko mperuka muri iyi minsi perezida Tshisekedi agaragara nk'inshuti y'u Rwanda cyane ibiganiro ejo bundi gihe bari mu Budage yarya baraganiriye ahantu hose baganira ubona ari sawa bihindutse bite mu isegonda rimwe icyo nshaka kugira ngo nkubwire ngiki cyangwa Tshisekedi ntiyahindutse Tshisekedi ashobora kuba adafite control ku basirikare be bikajya nigeze kubera ko umusivilian kuyobora abasirikare bigoye ntitujye muri ibyo ngibyo whether civilian or whatever bari command in chief icya kabiri biragaragara yuko muri Congo harimo abantu bafitiye urwango u Rwanda ntamenye ukuntu ruteye siri tumbanya politiki kuko twagiye tubumva sibyo batandukanye ibi ngibi rero bikaba bihera ngira ngo mu myaka kuva mu butu yahirima n'ukuntu ibintu byagiye bihinduka muri Congo ibyo rero uyu munsi ntekeza yuko rimwe na rimwe Tshisekedi yaba mwiza yaba ameze gute asa nkaho hari ahantu adafite control over the situation cyane cyane muri aka gace k'uburasirazuba niba ariko nanabibona mu burasirazuba ahangaha rero igishoboka ni kimwe ikindi cya kabiri dushobora no kwitegeza tukareba ngenda bivuga nk'umusesenguzi Congo ifite amatora ryari harigeze umwaka utaha ibi bishobora no gukorwa bavuga bati kugira ngo wenda amatora ataba dukore tugaragaza ko igihugu kiri ku rugamba igihugu kiri mu bihe by'intambara ikigaragara cyo mu by'ukuri kuri iyi manda ya Tshisekedi bazoreka ko kandi bashaka tugahe ntekereza yuko n'iyi situwasiyo kuba yahinduka gutya igatobangwa ishobora kuba ari uburyo bw'uba bati niba amatora ahari dushobora no kutazayatsinda dizo reka dukore situwasiyo ku buryo tujya muri state of the emergency ku buryo amatora ataba iranahasanzwe ariko irahasanzwe ariko ntabwo ari kubuza ntabwo ubu ngubu byafashe national kind of sibyo ikindi ashobora no kubikoresha avuga ati reka niba tuzi ko abakongomani benshi n'abanyapolitike bari bahari kugira ngo tugaragaze twongere tuwininge reka dukoreshe u Rwanda scapegoat kuko nubireba niba iryo ryo turufu urabona niba Ramuka n'abandi bose bahurira ku kintu kimwe it shows his mu buryo busanzwe deal irimo irakorwa ibyo byose tugomba kureba eske ubucurabwenge bwabyo bushingiye kuki kandi buravantaje nde iyi elema y'amatora ntituyirengagize hanyuma ikindi gikomeye kurusha ibindi byose kugira ngo situation wenda irushaho kuba mbi kurushaho to make it more ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none uravuga ko M23 ari umutwe w'iterabwoba then you will come already declared umutwe w'iterabwoba ariwo FDLR
So, none ibyo se nabyo M23 turamutse baye umutwe w'iterabwoba muri Kongo byadutwara iki twebwe? uyu munsi twebwe ntabwo bitureba ariko icyo tureba turebe iyi situation reka iyo twanariza ibintu turareba eske impamvu nyirizina yaba ari iyihe uyu munsi wa none kuki muri iki gihe in the space and time habonetse yuko FRDC igomba no kugira imikoranire ku buryo bwo mu rwego rwo hejuru na FDLR. Ahubwo ndibaza ese leta ya Kongo niyo iri kujyana imikoranire na FDLR cyangwa n'abasirikare bigometse kuri leta bari kujyana imikoranire na FDLR? Njye ntekereza ko ariko byabivuze ko Tshisekedi perezida w'igihugu niwe komanda mukuru w'ingabo, igisirikare ni icyande cya Kongo. mu kanya nari maze kubaza nti ese Tshisekedi yaba afite control ku ngabo? Komande uransubiza ngo niwe muyobozi mukuru w'ikirenga. Yes. Bivuze ko yahaye umugisha se imikoranire ya FDLR na FRDC? Ubwo navuga kuko uyu munsi wa none ntabwo wambwira ngo mutabarukuje hano ututse abantu bose kuri mikoro uvuge ko tudafatanya ngo mvuge ko ngiyewe ibyo bintu byawe ushobora kuba ntabyemeye. none se ndacyakubaza ntabyemeye nagufata nkaguhana nkanabivuga ku mugaragaro cyangwa ukabuti nkanakwamagana ahubwo nkanakubwira ntimutabaruka ndakwamagana. Ikibazo cy'amatsiko, niba tuzi ko FDLR aho iri dushobora kuyisangayo ubu noneho tugatumenye ko leta ya Kongo yifatanije nayo mu gisirikare kandi igisirikare ni igitera abantu bafatanije bakayiha ibikoresho uko FDLR ibonye ibikoresho yadutera. Ibyo ntabwo ari ukubeshya, ibonye ibikoresho bihagije yadutera. Turi kubona ko imaze kubibona, kuki tutayisangayo ku mugaragaro? FDLR ntabwo ari umutwe w'iterabwoba, ni umutwe w'iterabwoba. Igisubizo ndi buguhe kiroroshye, soma ibyo wasomaga kaga paragraphe wasomye ka nyakubahwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Njye nabonye kavuga ko twakwitabara wenda batuteye bisome neza. Ushobora kuba wenda twabisobanuye mu buryo wenda butari bwo ariko mu cyongereza ni clair. Sinzi niba wambabari ukagasoma gato. Ese nyine gasome twagasomye gasome kuko ndashaka ko namutegetse kumva kugira ngo kuko ikibazo ubajije gishobora kuba exactement kitabonerwa ikindi gisubizo kitari muri iyo nyandiko. Please s'il vous plaît, reka nakubahe ngo ibyubahiro byawe s'il vous plaît soma ko kana yabanza akatubwira amakuru se avuga nayo atandukanye reka maze mvuga nande abadakeneye nayo ngayo. Reka maze babwire ko komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yerekana ko ubucucike mu magereza bumaze kugera ku 124%. Kimwe mu bintu bikomeje kugenda bitera impungenge, hakaba bibaza batese ikibazo kiri hehe. Ese hari abantu bafunzwe mu by'ukuri mu buryo budakwiriye, ni ubuto bwa gereza, ni imfungwa se mu by'ukuri zamaze kurenga ubushobozi bw'amagereza dufite mu Rwanda? Hakaba n'abandi bavuga batari ko ese gufunga nicyo gihano gikwiye gushyirwa imbere ubundi mu by'ukuri. Nemerewe kugira reaction ku kibazo cyawe? Wayigira. Ndabizi ko ntabyemeranya na Mutabaruka. Ibiki? Yabyo bireke ubinduraza twabiganira inshuro nyinshi. Hanyuma ndakubwiza ukuri yuko ikintu cyitwa community service nicyo kizakemura iki kibazo, kuko icyambere uyu munsi nemeza yuko buri muntu wese ikihutirwa atari kumushyira muri gereza. Abantu bashobora kugororwa kandi batagiye muri gereza. Ntekereza yuko gereza wenda umuntu wakoze ibyaha by'indengakamere, kuko hari erega ni amafaranga leta itanga ni menshi cyane, kugeza naho harimo abantu bamwe na bamwe. Urugero twaguhaye sinzi inkuru niba araciye hano niba bataranayikoze, Inyamirambo umuhungu wakubise umuntu amukura iryinyo, bamubajije mu iperereza ry'ibanze aravuga ati ngewe ubuzima bwananiye nashaka kujya muri gereza ngo kurya ibigori. Ku buryo ibi bintu ushobora gusanga ubwabyo ari ikibazo. Community service rero nigeze kuganira na His Excellency Businge akiri Minister of Justice, ndamubwira harabura iki kugira ngo ibintu byihutishwe. Kubera iki? Birashoboka yuko umuntu wakoze ibyaha byoroheje ashobora gukora igihano nsimbura gifungo kandi akanakomeza akagororoka. Urugero, niba umuntu koko Mutabaruka yibye ishakoshi, dizo abantu bareke kudusakuriza, niba umuntu yibye ishakoshi kandi igihe kirageze kugira ngo baduhuze, niba umuntu yibye ishakoshi koko uyu muntu kumujyana muri gereza rimwe na rimwe, ntekereza yuko
nta diferanse nini ko twagiye tubona barafunga umwaka akagaruka akiba yanjye agasubirayo ariko umuntu aramutse avuze bati uzafata icyumweru iminsi ine uzajya ujya gukora igihano nsimburagifungo wajya kuba umuyede aho bubaka imihanda wajya gukora mu bishanga iminsi ine cyangwa itatu indi itatu ine uyikore ariko kugira nawe witeze imbere cyangwa se mujye guca ingando niba bari mu gukora umuhanda cyangwa se amaterasi y'indinganire icyo gihe leta ibacira ingando inabatunge barye bariyo ariko nico umurongo kuri icyo ubundi ni gute umuntu yibye isakoshi agiye gukonsoma leta amashanyarazi amazi umuti ibintu byose mu by'ukuri nta mibare irimo ni ukuvuga ngo leta irahomba kabiri nta nubwo ihomba kabiri irahomba umuntu wakari muri production ihombe ibyo byose utilities zimugendaho noneho inamugaburire mu mafaranga y'abandi baturage beza bari mu gutanga biyuhakuye siko museta oya ntabwo ari ugusetsa navuze ko tutari bwumvikane kuri iyi ngingo ubwo se reka turaza kuyigaruka mu buryo burambuye kurya ko tugiye kugaruka ku bya imvenituru ngaho reka ngiye guhera uko mbyumva gufunga by'agateganyo ku bwanjye biveho ntabwo byavaho bisigareho wowe ni kubyumva aratanga igitekerezo cye w'indigana ijambo gufunga by'agateganyo biveho ku bantu bose cyangwa ku bantu bafite ibyaha hafungwe gusa by'agateganyo kuri criminal matter bafite ibyaha bikomeye cyane ibyo ni ibyanyu muri kumvugiramo ariko mureke mvuge uretse ndashaka kube clair nuvuga ngo biveho hari abantu bari bugufate kwa kundi kwawe uko bamfata birabareba nawe mfite uko mbafata ku bwanjye funga by'agateganyo bya bindi ngo iminsi 30 y'agateganyo ishobora no kuba na 90 biveho ishobora no kuba n'imyaka by the way biveho keretse ku muntu wishe umuntu ukekwa kwica umuntu kuko abagikekwa n'uwanyereje umutungo wa leta n'uwariye ruswa abo ngabo bafunga by'agateganyo abandi bose uwafashe umugore ku ngufu arekurwe abo ngabo bose bashaka kumbwira ati jyugumi wawe mu nzu ntuzongere no kuharenga uwafashe umugore ku ngufu uwafashe umwana ku ngufu wafashe itungo ku ngufu ngo ntabayisha umuntu ugeni s'il play ibyo bintu biratandukanye abayisha umuntu guteze uwafashe umugore ku ngufu abayisha umuntu ni nko kwica umuntu biriya yajyanwa hari agashyirwa rero nkubwire naho mu mategeko ntabwo usigamo izo loopholes umva reka nkubwire vuga ibyaha bikomeye ibyaha bikomeye ibyo tuvuga ibyaha bikomeye hari ibyaha bidasaza nk'ibyo gufata ku ngufu ibyo ngibyo cyo ugishyizemo noneho cyo kirimo kuko no kwica umuntu birajyanye urumva rero mutabaruka araducanze ntabwo mbacanze noneho byayo ndi kumva ngo umuntu ngo yarwanye n'undi amutera ingumi ari 30 y'agateganyo ibyo biveho hanyuma hakorwa iki bamubwira ati ntukarenge muri quartier mu rugo ajye yitaba ubutabera kabiri mu cyumweru kugeza igihe bizagira hagati ariko ngira ngo umuntu uza n'ujya mu gitabo kigena imiburanishije z'imanza z'inshinjabyaha ariko uwanyereje umutungo wa leta afungwe mwese muceceke umva ndabiciye urubanza reka twoye ko bica gutyo gusa ndabishoje mu munota nk'umwe ni mu nteza aho akavuye genda sohoka cyangwa yasohoka agira ngo ni njyewe mucamanza hano niwe mucamanza birarangiye komeza ku bindi byakuzanye komeza ku byakuzanye reka tujye Musanze ugiye kuzana ubwo butabera ariko burabogamye ndakwamaganye burabogamye reka dukomereze Musanze uzabizane muri twibukiranye tuzayibutsa abandi urumva hanyuma i Musanze ejo imbogo yateyeyo igitero gikomeye cyane ihungabanya umutekano w'abaturage nabonye banditse ngo imbogo mu mujyi ngo imbogo mu mujyi urumva uzi ko mushekeje umutwe ukandya ahubwo ngize ngo imbogo iragufasha kuko imbogo iriya mbogo yakomerekeje ba mudugudu ariko ngo ntabwo yari imwe koko nabonye ari imwe bandikara none mwongereho imbogo y'Inyarugoma kuko numvaga imbogo y'Inyarugoma munyarugendo ejo imvura yabacikiyeho ngo ari kumwe n'inzego bari gushaka izindi bagiye guhiga imbogo barebe ko babona izindi ariko nabonye ngo bayirashe ariko abaturage barayirashe abantu bari kwifotoreza babonye buriya bashakaga iki nabonaga bayiteruye burya bakimara kuyirasa umuntu wa mbere arambwira ati tugiye kurya neza ndabwira nimuyirya umbwira icyo unywa n'icyo cyongera ahubwo nibashaka bahita bayitwika kuko bayishyize si abaturage bagiye kuyitera kuyijugunya bo bagiye bayishyize ku rwego bagenda bayihetse ariko ngewe nkubwiza ukuri barebe ko igihari ngewe nayipima nasanga nta burwayi irwaye abantu bakayirya we turahuje muri iyi minsi akaboga kahenze tuve mu byo guhenda bagomba kuyiha abaturage bakayirya nayipima kandi nka ziriya rero zo ikibazo ni uko abantu baryoherwa nabo bakajya bajya kuzihiga ntabwo bagiye kuko hararinzwe
nayipima nasanga ari nzima habwa ntimurye ubundi bagomba no kwihagarikira bakibaga neza kavuza kwazo kamatsiko nujya muri Kenya za kanivo ntituzirya shisaba ari inyama nyinshi cyane reka dusoreze mu abantu bagomba kurya ku mbogo mu buhinde cyo napfuye n'inyama z'ishyamba urazinuka ibyatsi zigiramo akantu k'akanuko k'ibyatsi babereka ukuntu abiteka neza bakabirya urukiko rw'ikirenga rwemereye abakora uburaya urukiko rw'ikirenga mu buhinde rwemereye abantu ukora uburaya abakora uburaya ababikora ku bushake bakora uburaya kubikora mu mwidegenzo subiramo ako kantu abakora uburaya ku bushake nyine ubwo ku bushake bisobanuye iki ubushake bwabo ntose wajya gukora uburaya ku ngufu mu buhinde bafata abantu ku ngufu no mu modoka bakabishyura ubundi uburaya bisobanuye iki ni ugutanga sex sibyo ni ukora imibonano mpuzabitsina wishyuwe ubusambanyi bikabukora imibonano mpuzabitsina kihorera n'abantu benshi ubucuruzi nyine ujyamo ubwo rero ndashaka dutandukanye bavuze uburaya n'uburaya komeza urumva bemeye ko rero ni ukuvuga ngo ubukora ntabwo yemerewe guhungabanywa mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikindi basaba inzego z'umutekano nka polisi ni indaya nizikuririra ntimukajye muyishushubikanya nka bya bindi byanyu mwajya mukora ibyo bintu nshingiye ku muco wo mu buhinde ikindi bati indaya zikwiye kujya zihabwa umwanya mu nzego zitandukanye nk'indaya minisitiri w'indaya urumva bajya gutora amategeko bakazigisha inama ndeba mu maso njyewe cya gihugu ndakizi nanakibayemo nshingiye ku muco uhari n'imyemerere mu minsi mike ushobora kubona n'imyigaragambyo igiye imbere y'urukiko hanyuma ubushinjacyaha ariko ubushinjacyaha bwabo bwavuze buti ibi bintu ntabwo byumvikana iri ni ishyano ntabwo leta ishobora kwemera ibintu nk'ibi ngibi hejuru y'abantu bakora akazi gasuzuguza abantu ubwabo umushinjacyaha ari bufungwe afungwa ze kubera itegeko ryashyizweho na leta umushinjacyaha akazana amagambo urukiko rw'ikirenga ariko kugira ngo rwari urubanza rwarezwemo ngira ngo n'ibintu bimwe byagira ngo ni nk'abantu batanze ariko icyo nkubwira ngiki nshingiye ku muco wo mu buhinde buryo ubuhinde buri dominated n'abahindu n'abayisilamu sibyo ugereranyije bakurikira abahindu hagakurikira abakirisitu abakirisitu bashobora kuba ari nka 10%. abakirisitu bari mu bice bikeya bya karikuta mu bice bimwe na bimwe ariko ndakubwiza ukuri imyemerere y'abahinde uko imeze kuri iyo ngingo no kuba burya ni community dominated by men ibyo ndabikubwiza ukuri ibintu bizagora mpamvu tugiye kureba law itegeko rigomba kurebwa ariko hagatekerezwa na morality bakoresha common law bariye ibyo ntitujye muri common law ntitujye mu by'amategeko bindi uko bimeze ariko ntekereza ko community ubwayo the morality tuzareba hanyuma rero Amavubi yageze muri Afurika y'Epfo ariko nabonye avuga ko ngo yacumbikiwe nabi ntako nanjye nabonye bavuga ko hoteli barimo ikishyizwe n'ibipupe byinshi cyane biba bisakuza ibipupe bya bindi bikora imibonano by'abana ngo biraho bivuze induru ninde wayibajyanyemo sinzi wabajyanyeyo ko nabashinzwe protocol yabo none ubwo se ni Mozambique bakira cyane bo biyakira ntekereza ko aribo biyakiri hari Mozambique abakira haga twazashaka hoteli wenda twabajyana ahandi natwe cyangwa ahandi twabajyana he twabura tubajyane se mu nshiri twabajyanye se ahantu ubuso bafasha ukabajyana muri hoteli y'Igasogi hari icyo twe twakira neza bakabanza bakagenda umukuku bakubita baba bagiye kuryoherwa kuko hariya barya inkoko ariko nta na hoteli mbi dufite mu Rwanda ntayo pe keretse imwe yabaga ku Muyumbu uzabaga ihe hoteli uzabaga ihe hoteli ya indi ntavuze babonye iminyorogoto ariko uri mu biki Umuyumbu wabaga hoteli uzayibaze pasara yigeze gushaka kuyigura imwe ari ku kagezi gatemba se yego hari akagezi gatemba hari hoteli aho ngaho ariko abantu ngo bajya kwireba ntibayibone burya yagaragaraga mu ijoro se iri aho ngaho mbese manura igendere nta kundi ariko amakuru y'uyu mugabo ahinduka ikiganiro yagiye ashyira muri twibukiranye niyo aryoshye ariko aya baryoshye ubu se umuntu abaza ikibazo aba ati ko inka kubagwa bisa n'ibyahagaritswe kubera ikibazo ngira ngo harya cy'uburwayi bw'inka kandi ngo zishobora gufata abantu izo ndwara zirabafata cyane ahubwo aravuga ati amata yo tuyizere nawe ndatekereza ko bahagarika ntekereza yuko minisiteri y'ubuzima n'iy'ubuhinzi n'ubworozi bari bukorane barebe barakorana batubwira igikwiriye ko icyambere ni ukubungabunga ubuzima bw'abantu icyambere ni abantu
ibindi byose biza nyuma. Hari ubwo tugiye kujya muri ya systeme ko utari inyama nta kibazo. Ariko n'ubundi uko biri kose utaziriye wabiki. Iyo ni option ibiri ya nyuma buri gihe. Iyo ufite ikintu gushaka kumenyera cyane ukabona kibuze uhita ushaka indi option yo kukumvisha ko burya ubwonko ngo ukuntu bukora bitavuga ati ariko ubundi cya kintu ntabwo cyari ngombwa. Ni muze kuri one for the road tubakubita inyama y'inkoko n'ifi. Uyu munsi wa none abari buhagere ba mbere kuri kuku ya wari abari burye kuku turumvikana barabongera indi nkoko. Uyu munsi nabarya kuku nimugoroba nimuhagera mukarya kakuku ya wari mbabwije ukuri baze kubagabanyiriza kuri Imperial Blue. Okay. Biraba ari salama kabisa. Ikindi cya kabiri murye ni ifi kuko yo ntago yigeze hagarika. Nta nubwo rega nta nitangazo raza ku mugaragaro rihagarika inyama. Byasohotse. Bareba amabagiro yatangiye no gufunga imiryango. Ubwo ni ikibazo ubwo turategereza kugeza igihe tuzakomorerwa kuko ntabwo twahitamo gupfa ngo twari inyama z'umusu. Twari inyama. Ubwo se twaba turi abantu bazima. Ahubwo abantu bazitunda mu mamodoka yabo bwite bazikuye ahantu babagiye mu makoma baramenye. Attention. Byo ni ukuzengurutsa indwara. Twakara kanyuzemo. Ako kara kanyuzemo. Hanyuma ndagiye nkubaza ikibazo. Ndagusubiza. Ariko abantu benshi baratwandikira ngo muvugane na Ngoma yabaye Ngoma. Ngoma turamuvugisha nyine wamwandikiye ko namwandikiye akaba atansubiza se. Ngoma cyangwa uravuga nawe Ngoma kankubwira. Giye kubaza ikibazo nyine. Cyangwa bamutaye muri yombi. Bande. Les Fardes. Reka nkubaza ikibazo cy'amatsiko. M23 ibayeho. Ariko banzo rebe nk'aka kantu. Sinza aka kantu buri bugasome ni televiziyo imwe muri Congo undusha igifaransa wakanyoreje se akoherereza nta igifaransa barakwemera abantu ni bande banyemera abantu abantu rero banyemera mu gifaransa bagomba kuba bafite ikibazo cy'igifaransa gikomeye kuri bo yego ntabwo nanirwa kujya kwisabira ibyo kurya muri nkeneye kuzandika ibitabo byinshi cyane icyo nkeneye ni ugukominika ngasika nka kumaye sijwe ihugu nta message iriho yanditse byaza gusa oya message yanditse ntabwo iriho mu nyuguti mutabaruka kebanayo uzi ko ari byo okay reka noneho iyo message ushobora kuba itari buze bien reka nze nyiguhe mu magambo nguhe kabisa wakomeza ikibazo nagiye kubaza reka ngihindure mu bundi buryo nabonye wabonye iki nabonye general n'ubwa mbere wabonye general se mu buzima bwawe ntabwo namubonye tugendana okay sawa ntabwo nabonye ibyo yavuze message ngo haye wayibonye kamanze nyirebe gato izaba ari inzozi ariko ramuka rwose niba hari blague zibaho za mbere ni izi ngizi umbwire niba ibyo bintu bishoboka ibyo byifuzo byaramuka okay ariko no mwijwi birimo ariko nibyo nshaka kujya ngo bisomera abantu aragira ati iyo dushaka twamushyiramo akabyivugira mushyiremo abyivugire oya reka mushyiremo abyivugire reka mushyiremo abyivugire tubisemure remember ko ni mu gifaransa cyiza gitomoye ariko izi nzozi azisangiye n'abandi bantu